aho kugira ngo ujye gukomanga mu bihugu by'amahanga usaba inkunga, ahubwo wowe utangiye kwataka ambasade z'ibyo bihugu ziri Kinshasa. Bivuze ngo nujya gukomanga bazavuga ati ese niwe wateye amabuye, niwe watwitse, niwe wasahuye. Harimo n'abandi bavugwa ko bahisemo kugurisha ibikoresho, intwaro zabo bazigurisha na M23. Hanyuma hakabamo n'abandi babwiraga guverinoma ati aba basirikare nubwo baraha ntibaheruka agashahara, nubwo ari gatoya ntako babona. Iyi nkuru ikagaruka tandukana na babandi babeshya ababona ishwadil bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo. Aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike. Ubushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels. Izi nzobere zigufasha kandi kubona visa, inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi. Si bigusa kuko ushaka no gutembera, kubona akazi no gukora business, byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa. Kabya inzozi zawe zibimpamo hamwe na Neo Travels. Ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe. Neo Travels, amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe. Hari imvugo yamamaye yuko umuntu udafite ubumenyi ku muco ndetse no kubimukikije aba ameze nk'igiti kitagira imizi. Hari ubumenyi tudakura mu ishuri, ahubwo tukabukura mu buzima busanzwe. Ubu burimo ubumenyi dukura mu bikorwa nko kuganira n'abantu, gutembera, gusura ahantu nyaburanga. Ubumenyi nk'ubu nibwo butangwa na kompanyi nka Jacana Birding Tours, kompanyi itanga serivisi z'ubukerarugendo, ubushakashatsi no kurengera ibidukikije. Tourism, Research and Conservation. Aba usibye gufasha abantu mu bukerarugendo bwo gusura ibyanya bitandukanye nk'ibicumbikiye inyamaswa z'amoko anyuranye by'umwihariko inyoni, banatanga amahugurwa mu by'ubukerarugendo, cyane cyane mu guha amahirwe yo kwimenyereza umwuga abize ibijyanye n'ubukerarugendo, ubushakashatsi no kurengera ibidukikije, haba mu mashuri yisumbuye ndetse na kaminuza. Ku bakeneye amahugurwa mu by'ubukerarugendo bisaba kuba wararangije icyiciro rusange cy'amashuri yisumbuye, kuba wararangije amashuri yisumbuye cyangwa se waranarangije icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Jacana Birding Tours ni impuguke mu byitwa avian tourism, impuguke mu by'inyoni. Serivisi zose wakenera mu by'ubukerarugendo barazigufashamo, haba gukodesha imodoka, gutembera ahantu hatandukanye muri kajugujugu, ibirebana no kubikisha imyanya muri hotel n'izindi serivisi zose zikenerwa mu bukerarugendo. Aho ushaka gutemberera hose hamagara Jacana Birding Tours kuri 07 84 65 68 57 cyangwa se ubandikire email kuri jacanabirding@gmail.com. Okay. Indi nkuru rero ni nkuko nari nababwiye ivuga ikimeze nk'isesengura n'ubucukumbuzi ku mikorere y'ingabo za Kongo n'ubutegetsi bwa Kongo Kinshasa. Ni ya Alliance Africa Intelligence yo ku itariki 29 z'ukwa mbere saa 11 za mu gitondo n'iminota 40. Iyo nkuru ni ndende ariko irimo ubucukumbuzi, irimo amakuru menshi abantu batari bazi. Itangira igira iti igitero cya M23, igitero cyagabwe ku itariki 26 Mutarama 2025 n'ingabo za M23, cyarimo ingabo zitagira abadereva, indege zitagira abadereva, ubwo ni drone, kikabamo imodoka n'ibitwaro bihambaye, kandi kikabamo abasore b'indobanure, ingabo z'indobanure. Hanyuma cyagaragaje ko Tshisekedi nawe nibwo yamenye ko adafite ubushobozi, igisirikare cye gidafite ubushobozi bwo kuba cyahangana na M23, kubera ko azi neza ko mu gisirikare cye harimo ibibazo. Inkuru ikagomeza igira iti Tshisekedi arashinja abajenerali be kunyereza umutungo, aho avuga ko mu myaka 3 ishize kuva M23 yakwigarurira Bunagana, bivuye kuri miliyari y'amadolari yakoreshejwe mu ntambara.
yanyerejwe. Ahangaha bagatanga referanse ababasha gusoma barebe Africa Intelligence yo ku itariki 15 z'ukwa mbere z'ukwa 11 2024, nta nubwo ari kera. Umwe mu bo avugamo n'ubushize nari namubabwiye ni uwitwa General Christian Chiwewe. Uyu yari umuyobozi mukuru w'ingabo yirukanwe ku itariki 19 z'ukwa 12 umwaka ushize. Chiwewe rero uyu niwe batumye kurokirita abasirikare bashya 40,000 muri 2023 kugira ngo bunganire ingabo za FARDC mu gice cy'uburasirazuba. 40,000. Hanyuma iperereza ry'imbere mu gihugu byarakurikiranye risanga Chiwewe yararokirise abantu 13,000 bonyine. Nibo binjijwe mu gisirikare. Ni ukuvuga ngo ibindi 27 byose n'intwaro n'imyenda n'imishahara byose kuva muri 2023 biragenda. Ubu nuvuga ngo hari abasirikare mu burasirazuba bwa Kongo 27,000 babarwa bahawe akazi babaye recruté badahari. 27,000 ibi bagendaho byose, kurya, kwambara, guhembwa, ibikoresho reka da 27 bamutumye 40 arokrita 13. Undi uvugwa ku rwego rwo hejuru ni uwitwa General Frank Ntumba uyobora ishami rya gisirikare muri presidence aho bita maison militaire. Uyu yarashinzwe gutumiza ibikoresho hanze, ariko bakavuga ko hari ibyavuye i Burayi bijya direct mu bakangurambaga, mu basensibiliza b'i Burayi, inkunga zaturutse Burayi zirimo n'ibikoresho, noneho zigenda direct ku munyafrika y'epfo witwa Robert Guimede ufite societe yitwa Africa Shared. Ibindi bijya mu kigo cyitwa Emirati Tag. Uwo ni Frank Ntumba. Bakavugamo ruswa mu gisirikare. Ikigaragara bakavuga ko ingabo za Kongo zikunda kujya mu mahugurwa ahenze yatanzwe n'Abayisirayeli, ariko abantu bahuguwe n'Abayisirayeli mu buryo bwahenze igihugu byabaye nkaho byabaye imfabusa. Izo ngabo ziri speciale za FARDC zigeze muri Goma, abo bahuguwe n'Abayisirayeli ku mahugurwa ahenze muri Goma ntibigeze barwana, nta nubwo bashatse no kwirwa bahangana n'umwanzi. Ngo babonye, iyi ni Africa Intelligence iri gusoma, babonye bamwe donc bamwe mu bayobozi babo bahise bahungira kuri MONUSCO, noneho n'aba basirikare bandi bari special force yarishinzwe kurwana nayita yigendera, kuko urumva abandi bahungira ku mupaka berekeza mu Rwanda. No akazi ni kari kagikomeje kuko abari abayobozi bahise bagenda. Harimo n'abandi bavugwa ko bahisemo kugurisha ibikoresho, intwaro zabo bazigurisha na M23. Hanyuma hakabamo n'abandi babwiraga guverinoma ati aba basirikare nubwo baraha ntibaheruka agashahara, nubwo ari gatoya ntako babona. Iyi nkuru ikagaruka kuri General Peter Chirimwami wapfuye mu cyumweru gishize, bavuga ko nawe yari afite amadiru y'ubucuruzi na FDLR. Bakaza bakagera muri Minisiteri y'Ingabo. Minisiteri y'Ingabo bakavuga uwitwa Guy Kabombo Mwandia Vita. Guy Kabombo Mwandia Vita nawe usa naho ari mu buyobozi atazi bipfa n'ibikira, cyane ko Guy Kabombo Mwandia Vita yes
Guy Kamombo Mwandi ya Vita we ntazi ibipfa n'ibikira kubera ko atari umusirikare, atigeze aba umusirikare. Mwandi ya Vita niwe wasimbuye Jean Pierre Bemba. Rimwe Bemba we yabaye inyeshyamba, ariko yasimbuwe, Mwandi ya Vita yasimbuye Bemba muri Gicurasi umwaka ushize. Uyu Mwandi ya Vita we icyo Tshisekedi yamuzaniye nuko ngo yahoze ari umuganga wa se Etienne Tshisekedi. Icyo cyonyine agiye mu biro, igihugu kiri mu ntambara, asimbuye Bemba, ni umuganga, ni umunasi. Urumva ntashobora kumenya ngo ibipfa n'ibikira ni ibihe, aragura ibiki, barabicunga bate. Icya kabiri, kuba niba ari umuntu wamenyereye kugura inshinge n'ibipfuko, umujyanye mu kugura ibiturika, aragura amasasu n'umutuma aya Kalashnikov, azane aya J3. Ubwo bivuze ngo ari imbunda nta kirakora, n'isasu nta kirakora kuko bitambarana. Urumva umuganga yimenyereye kugura ibinya yimenyereye kugura ibinya na tensiometre, umutumye kujya gushaka ndavuga se ngiki ibitwara indege iki. Donc urumva nta kintu mu mwanya arimo, nta kintu ashoboye. Nukuba ariko nyine yarahembwe nk'umuganga wa se wa perezida, wahoze avura se wa perezida. Ibyo byonyine. Ariko ku gihugu kiri mu ntambara ntago umwanya nk'uriya noneho ibyo byaba mu zindi ministeri, ariko ministeri y'ingabo mu gihe cy'intambara ko atari ibintu byoroshye. Nari nyikomeza ho gato yasoza, ntago ndi bubarambire. Yes, hanyuma rero bakavuga bati abajyanama bati abajyanama ba Kinshasa baratinya ko M23 yakomeza ikafata ibindi bibuga, cyane cyane nka Kavumu, ikibuga cy'indege cya Kavumu kiba muri Kivu y'Amajyepfo, hafi ya Bukavu, hafi y'umujyi ya Bukavu. Ati kandi umunsi iki cyafashwe bizahita bica intege ingabo z'igihugu kugira ngo ubushobozi bwazo bwo kuba zagira icyo zikora muri kariya karere. Abandi bajyanama ba perezida bakavuga ko hakagombye kuzaho gahunda y'ibiganiro na M23, hanyuma ati bitabaye ibyo ubutegetsi bwa Tshisekedi bwaba buri mu marembera. Niko bamwe bavuga abajyanama ba perezida. Iyi ni inkuru ya Africa Intelligence. Ati byaba bivuga ko hatabaye imishyikirano na M23, byavuga ko ubutegetsi buri mu marembera, ahubwo bigaha imbaraga umukire witwa Moise Katumbi n'uwahoze ari perezida Joseph Kabila. Iyi nkuru rero ya Africa Intelligence yanditswe na Olivier Lifran na Joan Tirouine, iravuga iti abajyanama ba perezida baramubwira bati gerageza ugirane imishyikirano na M23 n'u Rwanda. Ati bitabaye ibyo ubutegetsi bwawe buri mu marembera, collapse of power. Ubutegetsi bwawe buzahirima, kandi nibuhirima nuvuga ngo hazaba hahawe imbaraga umuherwe, the tycoon Moise Katumbi na former president Joseph Kabila. Izo nizo abajyanama ba Tshisekedi bamubwira. Hanyuma bakaza inkuru ikagaruka ku buryo crise yaje mu gihe kibi. Ati ibi birateza crise diplomatique. Ati kuva
kuva M23 yafata Goma, Tshisekedi yatangiye kugenda aganira n'abaperezida benshi, Cyril Ramaphosa wa South Africa, Joao Lourenço wa Angola, nabo mu bihugu by'i Burayi nka Emmanuel Macron w'Ubufaransa, ndetse na ati bose yababwiraga ko ibibazo ko basabira u Rwanda ibihano. Bigeze mu kanama ka Loni gashinzwe umutekano ku itariki 26 z'ukwa mbere, Algeria na Sierra Leone bahagaritse Algeria na Sierra Leone bavuze ko na gatatu Algeria na Sierra Leone bavugaga ko ku bijyanye mu kanama ka Loni, Algeria na Sierra Leone nibo bari bariyo bavuga kuba u Rwanda rwaba ruri mu bihungabanya umutekano wa Kongo. Yes, bahakanye voilà. Bavugaga bati ntabwo u Rwanda ari rwo ruri kuri base yo guhungabanya umutekano wa Kongo, cyane ko Algeria igasobanura ivuga iti Tshisekedi ukomeje umubano na Maroc kandi ugashyigikira na Israel. Hanyuma kuri Afrika y'Epfo, perezida wa Afrika y'Epfo, igihugu kimaze gutakaza abasirikare 13 bari boherejwe muri Kongo, we avuga ko perezida wa Afrika y'Epfo we akifuza ko habaho icyo cyakwita cessez-le-feu, guhagarika imirwano. Hanyuma iyi nkuru ibisigaye ni byamaze kurangira aho bavugaga ko Tshisekedi atazitabira inama ya EAC, byarabaye ntago yayigiyemo, nubwo abandi bayatendinze kuri internet, Zoom cyangwa Webex, we ntiyabonetse. Hanyuma bakanavugamo ko habaye n'inama ya SADC. Urebye kandebe ntuza ya nyuma, bakavuga ati ibi bintu biri muri Goma ifashwe mu bihe bibi kubera ko Amerika, Trump nibwo akirahira, ntarajya mu myanya neza kugira ngo abashe gukurikirana utuntu n'utundi kubibera muri Afurika. Inkuru iravuga iti United States ati Trump nibwo akirahira, ntarajya mu biro neza, bagatanga reference kuri Africa Intelligence yo ku ya 17 z'ukwa mbere 2024. Trump muzi ko yarahiye kuri 20 z'uku kwezi, ati bishatse kuvuga ngo ntabwo leta ntabwo ibiro abategetsi ba Amerika bafite umwanya wo kwita kubera muri Afurika kuko perezida nibwo akirahira. Hanyuma bakavuga bati Jacques Chibanda Tshisekedi, uyu ni murumuna wa Tshisekedi, nawe ukora muri leta, bavuga ko ateganya kuzajya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika i New York, hanyuma akabonana na Serge Chibangu wahoze ari senior representative, wahoze ahagarariye Amerika, Kongo muri UN, muri Amerika. Noneho bakabasha gusobanura presidence ya Amerika uko uyu murumuna Tshisekedi ahuye na Serge Chibangu bazajya
gusobanurira perezidanse ya Amerika uko byagenze n'abambasaderi na za ambasade ziri Kinshasa yes basobanura muri hangana donc iki paragraphe ya nyuma y'iyi nkuru iravuga ko uyu murumuna wa Tshisekedi Jacques Tshibanda azagenda agahura na Serge Tshibangu hanyuma bakabasha kujya gusobanura uko byagenze kugira ngo abantu abigaragambya batake amambasade y'Kinshasa anyuranye harimo y'u Rwanda, y'Ubugande, y'Ubufaransa, y'Abayapani, harimo n'iya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Donc ibyo nabyo bazabanza babisobanure. Donc nuvuga ngo byateye sous-titre y'iyi paragraphe ya nyuma ya Africa Intelligence irashaka kwerekana ko ibi bintu byateje crise diplomatique. Nuvuga ngo nibyo dukunda kuvuga ko uterwa nawe ukitera. Ubwo mirafashwe aho kugira ngo ujye gukomanga mu bihugu by'amahanga usaba inkunga, ahubwo wowe utangiye kwataka ambasade z'ibyo bihugu ziri Kinshasa. Bivuze ngo nujya gukomanga bazavuga ati ese niwe wateye amabuye, niwe watwitse, niwe wasahuye, aho kugira ngo byabaye nka wa munsoza wa mukobwa avuga ati bega umukobwa ushira isoni ati natutse nde mwambwamwe. Nukuvuga ngo nicyo ufite nicyo cyabaye. Ubwo miri mu bibazo Kinshasa nayo iri kwataka amambasade kandi harimo abayobozi biriya bishobora kuba byateze nkuko Africa Intelligence nkuko bivuga byateje ikibazo cya diplomasi. Ubu ngubu n'imishyikirano nko gutangira zero kubera kira gikorwa cyabereye Kinshasa cyo kwataka amambasade anyuranye. So mwakoze kwihangana rero narambiranye ibyo navugaga ntabwo byavaga mu mutwe wanjye. Nagerageza kureba gusesengura bimwe mu biba byasohotse kuri izi dosiye. Ntabwo nabashije kugigoma cyangwa Igisenyi, sinari muri press conference mpibereye nibura ngo sesengura ibyo nabonye, ariko abandi iyo banditse natwe tugeraho tugashyiraho akacu. Mwakoze cyane. Dore twabanje kuvuga ku bijyanye n'ibiganiro Perezida Kagame yagiranye na Perezida Ramaphosa bitavuzweho rumwe nyuma. Bamwe umukuru w'igihugu cy'u Rwanda avuga ko Afurika y'Epfo yagiye akagoreka ibiganiro bagiranye. Twarebye inkuru ya TV5 Monde ya Guillaume Perrier aho avuga uruhare rw'Abafaransa mu bacanshuro barigoma. Twavuzemo abagera muri batatu bose b'Abafaransa, nubwo abacanshuro benshi ari abo muri Rumania n'uburyo amakampani yabo yagize nuko baberekanye. Hanyuma tuza no kugaruka ku nkuru ya Africa Intelligence ivuga ukuntu ifatwa rya Goma ryahise risubiza Tshisekedi inyuma, agasubira ku byo yangaga ko byanze bikunze azasaba imishyikirano. Abajyanama be bakamubwira bati emera ushyikirane. Iyi nkuru ikagaruka kuri za ruswa zivugwamo kunyereza umutungo, ariko abajyanama bazima ba Tshisekedi bavuga ati emera ujye mu mishyikirano. Bitabaye ibyo aba umunyemari umuherwe umugwizatunga Moise Katumbi niwe wahoze ari Perezida Joseph Kabila. Abo bombi nibo bashobora kuba utagiye mu mishyikirano M23 AFC bakavansa, biraba inyungu kuri Moise Katumbi cyangwa se Joseph Kabila. Ibyo nibyo duteze amaso, either imishyikirano cyangwa se nkuko rejo muri press conference babivuze bavuga bati tuzakomeza tugere na Kinshasa. Ubwo no kuvuga ngo hatabaye imishyikirano ngo M23 igabanye umurego mu bitero, nikomeza izakomeza igihe Kinshasa nkuko Colonel Nanga abivuga, cyangwa se uko bagenda ikiri nuko uko bagenda bafata ibice binini, ibice biri strategique. Niba bafashe ikibuga cy'indege cya Goma bagafata umujyi wa Goma, bakazafata wa Bukavu, bagafata ikibuga cy'indege cya Kavumu, bizaba bibahaye imbaraga bitume bibakururire inshuti ababatera inkunga babe benshi. Hanyuma n'aba bagabo bavugwa ari Moise Katumbi bafite amafaranga, umuherwe nk'uko inkuru bivuga, bafite amafaranga aze abajoyininge, hiyongereho wenda na Joseph Kabila nawe ntafite makeya, na Nanga ntafite makeya,
kandi na M23 ifite abavandimwe bakwirakwiye mu bihugu binyuranye, Amerika, Canada, mu Bwongereza, n'abari mu makambi yo mu Rwanda, n'abari mu Rwanda bafite ibindi bakora, bagende batera inkunga. So ni ibintu rero bigoye gupfa kuba wamenya ngo ejo haraba hameze hate, ariko byose igisubizo kiri mu maboko ya President Antoine Felix Tshisekedi. Mwakoze cyane.